Hase kumunga. Wese kumpobera. Ese kuguhobera ni ikibazo? Ese njyewe urampobera gihe nigeze ngo uburenganzira bwo kumpobera? Kumana. Noneho kuguhobera ni ukukwaka uburenganzira. Ariko Imana ikunda abagabo b'imbwa koko. Iyo wibeshyaho gatoya ni guhita mutereza. Hagize Imana asanga ari kumwe na Marita. Ntagira ngo nanjye ndagafu cy'imvugo rimwe. Sha, uretse. Ariko Marita we cyakoze kino munsi wabaye keza. Wakubona urimo urahinga ntiyakubona userutse ugiye ku kiliziya. Urabona ukuntu wabaye keza. Reka nemo kariya gapantaro ubundi njyewe nze tujye gusenga. Sikuntu nanjye nkunde twasohokanye tugiye ku kiliziya. Ese Kami, ko mbona ureba nk'umunyabyaha? Malaika, yumva ijwi ryawe natwawe na melody. Vrema na family irakuzi, abashuti banjye barakuzi, bose bazi ko ntawundi umpaye umutima. Oh yeah, ubanza nawe ubwawe utabizi kuri keza. Oh na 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 na, unkundiye ukankunda nagukunda ubuzirahirizo. Wowe unkundiye ukankunda nagukunda ubuzirahirizo. We uteye neza, we wampa amahirwe rero wanjye kunduri keza, we uvuga neza, we wampa amahirwe rero wawe. Hase wakuraho ariko nigirire. Mari. Mari. Ariko tatu nk'ubu aje kugira. Dore si uvuye ku isoko ituce kwa Thomas. Thomas isagira urugo. Shanga tutahe. Yanyuze hano ntago. Ariko kuki usigaye turumbiriza umwana ubundi we bite byawe? Muzajya mparira imirimo yo mu rugo nyikore njyenyine. Mari. Ngewe Mari ngewe ari ubwo ngewe njya ngushu. Ariko Mari ntago gikora basi ngo wumve ko watekereza gutaha no kuzukirirwa na Thomas. Ariko Tama ubu inshuri imwe mu cyumweru ujya ngo tubonane ku cyumweru gusa. Ubu se ntago ejo mu gitondo mwahuriye kwiriba mukajya kuva mu mukirirwayo. Icyo mpfa n'abasore bo mu cyaro nta bwenge mugira. Unsuzugura umugabo. Ntamusuzugura se umugabo utakugira inama yo gutanga ukora ibyo mu rugo iwanyu nibi. Ariko ubu imwe mu cyumweru duhuye tuzaduhura ku cyumweru. Mu cyumweru se yagiye ku isoko. Ubu nk'umuntu ukunda ntago wamugira inama ngo atakora ibyo mu rugo. Jewe inama ndazimugira za buri munsi. Yankunda ate nyine namugira. Ibyo yahashye ku isoko se biri. Nise ngenda bizi niba avuye ku isoko. Mari wabibitse. Gushara tasine nataduri iya nkumi. Niyo papa yanyemereye tuzazane wanyu. Ariko mbega mwari ngo urashaka ngo umugabo wakabwa. Ntago natinya kubikubwira. Tama reba twari twishimye turi kwibyinira none dore. Ugeze zisa utarataha mu rugo. Ugiye ku isoko ntuba watashye koko. Nese kuki watinze kwa Thomas? Ariko nase Thomas. Ari banyuze ngo musuhuze. Ariko Toma nawe rero usigaye turumbiriza umwana. Nta kibazo cyawe urabizi ko no mu rugo tukwemera na mama kwemera ariko usigaye turumbiriza umwana ntatahe. Ako nyine sakubwiye ngo yarahanyuze nibwo yarakigera hano nta nubwo. Kandi yagiye ku isoko mu gitondo none bukaba bwije. Nageragezeyo nsanga ari abantu benshi. Abantu benshi isoko ni ritoya. Ku isoko ni hari abantu benshi. Ku isoko hari abantu benshi. Tama wowe wagiye wumva ibintu bari kukubwira. Usigaye turumbiriza umwana ntatahe niyo yagiye kuvoma ntatahe. Ibintu biraza gusubirwa amadutari. Sigaye umurumbya. Kwishwa. Genda. Ubundi nkawe uzadushoborera umukobwa nta imbaraga ugira. Mari umva nkubwire ariko Tama umva nkubwire. Dutahe. Reka mwongorere akantu kamwe. Karame. Amazi. Sukuragiye ko. Genda, genda, genda. Urata turahurira. Ubundi se Tamari ko atajya anavoma. Ntari. Turahurira ku mugezi rata. Agiye kujya akora ibyo mu rugo nzagenza kwivomera. Iwanyu se simpazi. Mama we se turi inshuti. Ahubwo mama ndaza kumubwira ibyo usigaye ukora. Reka ahubwo Umurumbyi ukananirwa gutuma ataha. Ako Tamari ubwo si ugufuha. Urajya he? Ngwino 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 hano. Akanyamufuti rega. Skora ni isoni ugira. Isoni ziki? Ariko ye ni ukukubona ugenda gusa. Ni ukumbona ngenda nakoze iki se? Ako se nka buriya iyo wifata ukambekera kuri Tomasi ngo namukoze ku mabere da. Umukobwa mwiza reka ngo namukoze ku mabere. Akumani nawe jya ubiciye. Murabizi ko nkunda Tomasi naramubonye nyine mbura uburyo mbigenza. Nyine ibyo ndabizi sibyo? Ikibazo ni ukuntu washatse kunteranya nawe mwana sibyo? Ako mwana twakiyunga nk'abantu b'abajama baharira sibyo? Reka nkubwize ukuri sibyo? Kwiyunga nawe sha bizava kure pe sikubeshye. Basi se nzakora iki? Uzabanza uzenguruka kagunga yose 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 ubona ukuntu ingana. Niba utanahazi utanayibuka neza uzagende ubaze wa muhungu undi ugira umunwa sinzi ikizina cye sinibuka ikizina cye uzenguruka kagunga yose genda abaza amakuru mubwire akwereke kagunga yose ahantu itangire nayo irangirire vuga ngo njyewe ngo nabeshyeye Rasta ko namukoze ku mabere nje kumusaba imbabazi nzakubabarira wowe Margarita wowe reka never ntabyo nakora cyane reka nkubwize ukuri sibyo nimba utazigera ubikora sibyo uzajya unyura aha nanjye nyura aha uri kunyumva byo biji mwana nyine ndabyumva ibyo n'ubuji ariko singusabye imbabazi mbabarira birangire basi bizagorana pe hasi urumva umudugudu wose akagunga nawe uzenguruka ngenda mvuga nabeshyeye Rasta ngo yakoze ku mabere kandi ari nese si wambeshyeye oya ngamarika narakubeshyeye mbabarira warambeshye nawe urabyemeye bitewe n'urukundo nkunda Thomas hererere kagenda aramwiryamishamo ngo Toma ngo Rasta ahubwo wumva wumvaga nta soni ufite soni z'ikizi wumvaga kandi uri mukuri cyane uri na proud cyane yego rwose yego ye hase umwana mbabarira shiringe nk'abantu b'abajama Rasta yababariye Margarita basi mbwira ikindi nakora ariko kuzenguruka umudugudu wakagunga ngenda mvuga ngo narakubeshyeye byo ntabwo bishoboka mbwira ikindi twakora aha okay twagiye wowe urumva wakora iki njya ni ukugusaba imbabazi ibyo gusa tu none nakora uzi ukuntu uzabigenza okay nzagenda numire Tomasi sibyo numire Margarita cyangwa se duhurire kwa Tomasi twese duhurire kwa Tomasi umbwira ati uvuga uti rwose Rasta ibyo kunywera ku mabere naramubeshyeraga nsabye imbabazi ubwo rero inzoga z'abagabo we urumva ibyo byo biroroshye kuruta kugenda mvuga mu mudugudu wose ntuzenguruka ngo narakubeshye oya ugomba uri proud urumva uzabikora ibyo nzabikora ndi proud yabyo. Marita mana yanjye ariko ubu koko ntabwo ubona yuko usigaye ugenda ukarumbana n'uriya muhungu ngo ni sheri wawe koko none se ubwo koko dore usigaye arwana n'abana bikagunga umupfu uriya musore uriya umuhungu wo kugira ngo mugire icyo mupfa koko nawe ari abakobwa kandi mara usigaye warananiranye dore mama yarabikubwiye ntuyagaruka hano mbanze nkubwire uko usigaye arwana n'abana bikagunga ukaba ugenda ukanahira iyo wagiye ubwo koko ubona bizagenda bite se buriya Tomasi aba arimo akuganiriza ibikira bituma butibuka akagutaha ababwira ukuntu azakira mu mago ubwo rero nibyo bakubeshya urashobora koko mana yanjye Tomasi turamwemera ariko ntabwo ibintu byo kukurumbya tubyemera ntabwo se hano mufite amazi amazi ubwo rero uragira ngo ujye guhura na Tomasi ntabwo byihorere. Byihorere jya koza biriya byombo, ubundi ibindi turabikurikirana nyuma. Ndashaka uburyo nza kubyikorera. Yigira kwishakira amazi. Oya byihorere. Ubwo ni ukugira ngo rero ujye guhura na Thomas. Genda woze biriya byombo, ubundi kujya kuzana amazi ndajya kuyishakira. Ubu igihe bagenda ntabwo tuba twariye koko. Amazi ndajya kuyishakira yihorere. Hariya ngo Mariga ngo ashaka ko twiyunga. Njye niyunga nawe njyewe. Njye niyunga nawe njye rasa niyunga na Margarita. Tukiyunga nyine. Uzabaze ibyo bintu ntabwo bishoboka, sibyo? Ahubwo sinzi n'umuntu warumagarikije aha ngaha ngo mvugane nawe mwana, sibyo? Kubera ko njye man ndumva njye tukiri no kuri level imwe mwana, sibyo? Ku buryo tutanavugana, sinzi n'impamvu turi no kuvugana mwana, sibyo? Mekada. Cyane rwose kuko njyewe sha kuva cyagiye umbeshyera. Nahise ngusiba. Ubwo simba nifuza no guhura nawe, sinzi n'impamvu mpagarikije hano, sibyo? Uri kunyumva? Ndagushinga abasore igiti. Uri kunyumva wa maheru? Amahero ni wowe. Umva se. Reka ngubwize ukuri, sibyo? Ntuzongere kunshinga ibintu byo kunshinga ubizeho, sibyo? Jewe Margarita ngushinga. We Margarita aryo abo se ndamubona na Margarita zitanakubereye, sibyo? Uri kunyumva? Mariga, ndi Mariga. Mariga wa Yesu. Mariga agashinzi nkaka wa Mariga wowe. Ariko ubuhungu. Wowe. Ubuhungu bw'iki? Ubwo rero waragiye wishenga gagonga yose, ngo bankoze ku mabererere. Bakora kukisi. Gandebera hararinganiye, ewe. Murebera ikisi. Ubwo nawe rero ugende ujya kurega kwa gitifu niba narakuze. Nakurega kwa gitifu gute njye? Irukanka ujye kurega. Njye kurega ndi wowe se? Wowe ngutera umwanya wo njye gukurega wowe. Wowe ngutera umwanya wowe. Ese ko numva ufite ikibazo ngo narakubeshyeye, genda ujye kurega. Njye njya kukurega wowe. Cyane. Uzabaze njye ntabwo najya kurega inshinzi nkawe. Inshinzi ngayo iri kugenda akagunga yose imanisha amagwa. Harya ngo ufite akazira, ukora iki se mukobwa mwi? Birakureba. Aho ubundi si wowe uri gukora mu mufuka y'abantu ra? Si wowe? Mi. Ngo nkuki? Njyewe. Ako mana we no kukubona ugenderega wikaraga. Ako uri kubona wicaye mwaka akabotike ukagira ngo ni ibya. Wowe rega afite se? Wowe wirirwa ugenda kagunga yose yemarisha amaguru umeze nka Kamiri nimba ni Kamiri sinzi no wari we wirirwa majya. Aho ubundi mwazashakanyira njye mbona munaberanye. Babora munaberanye rwose mwese mwakirirwa mwiruka. Shakana na Kamiri. Ahubwo ntuzongeye kumenyera wanshinzi. Uri kunyumva mawe maraya. Uri kunyumva? Maraya na bene wanyu. Uri kumva nyawe maraya wowe. Maraya uzayite bene wanyu. Ujye umenya kuciriza ahubwo winunga n'intoki. Uri kunyumva? Muri iki? Winunga n'intoki we. Ibyo bisatsi wirakana. Ibihe bisatsi. Ibyo ngiye. Ibihe bisatsi. Ko uzi ko wagoswe wowe. Nundi munsi ntuzongere kumva. Reka ngubwize ukuri ahubwo. Nundi munsi wowe. Sibyo? Tuzongera duhurira. Ni ibiki biri aha? Ndebera shaka agashinga kubaberesha. Urampunira di. Buretse. Hagarara ahangaha. Ndebera we. Marita wamushakagaho iki? Marita? Nyine Marita saro ndi mvuze. Ariko noneho Margarita nawe. Yego. Ariko buretse Toma. Urumvishe ngo baranarwanye. Oya. Ngo bararwanye. Ubu ndimo ndagenzura icyo kintu cyatuma ajya gukubita Marita. Ndebera nawe. Ndebera. Warangije kukibona? Ndebera we. Oya, kamugufashe umurebe neza. Ndebera we. None se do. Washano we ujya gukubita Marita nkande. We. Sinagutuka pe. We. Nagutuka. Ariko nta n'ubwenge ugiye undi umuntu arabara. Ngarakukunda. Ngarakukunda ngo niyo mpamvu ngo bagiye kurwana. Noneho kubera kwa nkunda niyo mpamvu yagiye kurwana. Yigoda. Azarwana n'abazimu. Ko byagenda kose. Oya nyurukushigikira njye niyo nkeneye. Oya do. Njye bakubwiye ko njyewe nkeneye ibyo bintu. No. Ibintu ni ibiki? Ndebe. Oya ibyo biramureba. Ubundi. Yego ibi ni ibigaragaza inda yazazo muri cyane rwose. Hari undi mukobwa ubizi. Uzarebe Marita wanjye cyangwa mukuru we Tamara. Ako bro. Wanahisemo neza man. Marita ni intiga kabisa. Marita ni umwana mwiza. Umva nabi ndaya. Ujindekera. To wowe uratinya ukanavuga. Ndetse ubu wako cyangwa agenda. She. Njyewe nundi munsi uzibeshye oya ndebera nawe nije ndebera nawe mujye mundebera. Ninje ni ikigo ry'ubwenge buke uganda ngo nawe ngo uri inkumi. Ndebera nawe. Dowe ibaza inkumi isumba. Ibaza nawe reba yarangiza ewe. Wasumba utasumba ugomba. Ufite iki se ufite iki cyo Reka mubwire wa ninja we sibyo? Sigarana n'uyu nguyu, urumva? Njye se nsigarana n'uyu? None njye ndigendeye, mfite gahunda zanjye. Barakubeshe. Wambwakazi we rero, ntukamenyere, uri kunyumva? Uri kunyumva? Dore ukimenyera uyu. Ntukamenyere wambwakazi we. Yego. Saba se. Njyewe ngo Ugiye kare se mutarangije kurwana? Oya, ntajya. Njyewe se ndi kumwe nawe ko ushaka kunyumvisha ko ndi kumwe nawe? Ah, shit. Wowe uri uwanjye. Ndetse. Wowe Tomasi. Babarira. Tomasi, wowe ugomba kuzaba uwanjye uko byagenda kose. Ndakwiyamye njyewe. Tomasi. Ndakwiyamye washano we. Ndakwiyamye washano we. Ndakwiyamye njyewe. Uko byagenda kose. Oya, genda, genda, kwiyamye. Wagira utya. Uzagenda ugwa no ku bandi. Uzaba uwanjye, ntabwo uzigera ubana na Marita nyiriho. Margarita, Reka bari bakweshe Kamili we. kavuna umuheto. Kandi banyica. Ega Marita yari yarakwivuganye. Yaranyishe kandi nabi ari njye wari umwisha ahubwo. Oya, jyana kavuna umuheto, ntiwari urimo urajwigira nkumva. Ibyo tubyihorere ugende. Dore uyu wikwata ikibazo. Ibyo reka Ninde wamugukijije? Inde? Ahubwo avuga ngo ninde wamunyijije? Ahari haruguru ikigage kirahari. Niho ugiye? Injugu natsi. Ndashaka Mbonye ikigage. hicaye abantu umenya gihari. None batimaze badi. Bimeze bite se? Ni sawa. Eh, Andi makuru se? Ayahe se? Margarita, Reka bari bakweshe Kamili we. kavuna umuheto. Kandi banyica. Ega Marita yari yarakwivuganye. Yaranyishe kandi nabi ari njye wari umwisha ahubwo. Oya, jyana kavuna umuheto, ntiwari urimo urajwigira nkumva. Ibyo tubyihorere ugende. Dore uyu wikwata ikibazo. Ibyo reka Ninde wamugukijije? Inde? Ahubwo avuga ngo ninde wamunyijije? Ahari haruguru ikigage kirahari. Niho ugiye? Injugu natsi. Ndashaka Mbonye ikigage. hicaye abantu umenya gihari. None batimaze badi. Bimeze bite se? Ni sawa. Eh, Andi makuru se? ayahe se? Dawe. Uheruka ameze gute ngo umenye aho mpera? Heruka wayagaye mu mudugudu wa Kagongo ugenda utangaza inkuru ngo ndi kurwana na Marita. Eh, aya nyuma nyine nyaheruka bari kugukubita. Ariko ibyo reka tubyihorere. Eh, warabikwebye. No. Hari ibintu nshaka ko dupanga. Ibintu kandi Harya ntiwambwiye ko ukunda Marita? kamwe k'inzobe. Yego. Kari kakwisha ariko gusa ndagakunda. Kanyisha utariko. Eh, Uramwemera? Eh, Uramukunda? Wowe wemera nde? Mbona nasariye Tomasi ibyo gupfa. Ibyo uti oya uti? Nasariye Tomasi ibyo gupfa. Iyo wapfuye uhagaze. Urukundo ntabwo narenze ko ari gutya rubabaza. Ku buryo wandenga ugasa usibye wenda nta nagukunda, ariko biratangaje kubona undenga ugakunda umuhungu ureshya kuriya. Ase ntabwo ndi kukubwira ngo njye nawe dukundane. Njye ndagira ngo dutandukanye Marita na Tomasi. Marita abo uwawe, Tomasi abo uwanjye. Naba nungukira habaye iwanjye. Ni umukunda se? Eh, harya. Eh, okay. Se ndabigenza gute mana we? Ko nshaka kongera gusubira guhura na Tomasi. Ko nshaka kongera kujya guhura na Tomasi ndabigenza gute? Nkaba mbona Kamari yakanida ndabigira nte? Kwitwaza kano kabido nubwo nsanzwe ntwara ijerekani nini. Ko ndebe ko twahura kaza. Ndabona ubwo ntwaye Marita ugatwara Tomasi, ubwo naba nungukira he njyewe? Waba wungukira he? Mbese ntiyaba abaye uwawe nanjye Tomasi akaba uwanjye? Gute se nyine aho nakungukira abaye uwanjye nibyo ndi gushaka kumenya. Ni umukunda? Eh, ese burya ndamukunda ntinabyibagiwe. Ntabwo nubona wo Kamari nawe ntukasetse. Wari wibagiwe ko ukunda Marita. Iri zuba riboronta ariko. Harya ngo ugiye kunywa ikigage? Eh, aha ahubwo sinzi urimo urantinza abanza ushobora gusanga bakimaze. Nyine ngewe icyo shaka ndagira ngo Tomasi na Marita batandukanye. Ngewe nibyo batandukanya se? Ngewe nawe. Wewe bikore nibamara gutandukana nzakora uburyo batongera gusubirana. Ni wowe uzabifashamo nyine. Washeza. Ukunda Marita, nkunda Tomasi. Tuzafatanya. Kereka niba utamukunda. Oya, wanyibukije ko mukunda, ubu ngubu ndumva mukunda. None se naguha nimero zanjye cyangwa ukampa izawe tukazajya tuvugana? Nimero zanjye. Mwiri Kamili wajya ureka kuba ikiguri. Nimero zawe nyine. Reka nkwereke ukuntu tujye kubigenza. Genda nimero nzaziguha ikigage ntasanga bakimaze, sibyo? Ntabwo bakimara yewe manire. Mari. Marita. Marita se ko namusize mu gikoni yagiye. Ni Marita. Ariko yagiye kuvura. Ariko Marita aranze arananiranye ko yancitse ajya kuvoma none dore agiye kureba Thomas bura none arataha bwije. Ariko ntacyo sha. Ntacyo ndamukurikira ndebe ibyo baba barimo buriya.